Amahanga yose isi yabonye umukiro dukesha Imana yacu dusabe Imana yacu nyiri muweza hebuje turakwinginze nkuko umukiza w'isi wavutse uyu munsi yatumye tuba abana b'Imana abari nako atugabira ubugingo buzahoraho iteka wubaho agategeka iteka ryose nimwicara kanya gato ndagira ngo nongere nshimire kandi nifuriza noheri nziza abana bacu bahawe uyu munsi batisimu hamwe n'imiryango yabo twongere tubashimire tubifuriza noheri ndifuriza noheri namwe mwese mudukurikiye kuri Radio Maria Rwanda ndetse n'abadukurikiye kuri Television Pachis namwe mwese muteraniye hano mugire noheri nziza turifuriza noheri abayobozi bacu bose haba abayobozi ba kiliziya n'abayobozi nzego za leta bose turabifuriza noheri nziza y'umugisha y'amahoro n'ibyishimo turashima kandi twifuriza noheri nziza korari yaturirimbiye korari umusamaritani w'impuhwe yaturirimbiye neza ndashima kandi nifuriza noheri nziza abateguye bose uyu munsi mukuru wa noheri kwa kugira ngo ibintu bibe bimeze bitya hari abantu baba baritanze abasukuye kiliziya abakoze iyi mitako murora hano imbere abakaraza abamanitse amatara aba bose mumfashe tubashimire tubaha amashyi n'impundu kwese rero iyi noheri igumye itubereye umugisha n'amahoro kuri twese ntawe usigaye inyuma nkabangira ngo mbasabe ngo iyi noheri ntimugire uwo muheza ntimugire uwo muheza muyisangire n'abakene Yesu Kristo yaje yigize umukene mufungure imitima yanyu mufungure imiryango yanyu mufungure imiryango yanyu kugira ngo na Yesu w'umukene abone akanya mu byishimo byanyu mukanya hano hari inkangara ni inkangara za Karitasi tumaze iminsi dushyiramo ituro ry'abakene muri iki gihe cyose cya Diveni izo nkangara muraza kuzibona ndabona bari baziteruye ariko bazigize hino nanone kugira ngo abifuza gusangira n'abakene iyo noheri wende hari abazibonye bibaza ibyo ari byo ni noheri y'abakene muze gushyiramo icyo mufite ku mutima ariko kandi hari na Momo Pay ya Karitasi dusangiza abakene ibyo mujye mubyibuka ko Yesu Kristo yaje mu ishusho y'umukene mu buzima bwacu kugira ngo aduheshe umugisha w'ijuru ndagira ngo mbabwire rero amatangazo ku cyumweru gitaha umunsi mukuru w'ubunani ko ari umunsi w'icyumweru misa ni izisanzwe ariko rero ku wa gatandatu ku itariki 31 hari misa ya Tedeumu hano kuri paruwasi
misa izatangira saa moya. Ariko rero mbere yaho hazaba hari igitaramo cy'indirimbo za Tedeumu kizatangira saa kumi n'imwe, kikaba ari igitaramo cy'igikorari turuzi hano niyo izaturirimbira izadutegura kwinjira mu mwaka mushya, korari y'umusamaritani w'impuhwe. Naho isamuduha naho igitambo cya Tedeumu naho ni saa moya. Ku wa gatanu ku itariki ya 30 ni umunsi mukuru wahariwe umuryango muri paruwasi yacu, tuzawizihiza mu misa ya nimugoroba isaa kumi n'ebyiri. Abakarukiramana bazakomorerwa ku cyumweru tariki ya 8, misa izaba isaa munani ku cyumweru. Abataruzuza ibisabwa mwihutire kubyuzuza. Nongeye rero kubashimira mbasaba ngo muhaguruke twakire umugisha w'Imana w'uyu munsi. Hari abandi nibagiye